Turabasuje mwese kandi twizeye ko icyumweru cyabagendekeye neza, aho bitagenze uko mukomere. Tubazaniye amakuru arambuye mu Kinyarwanda agiye kwibanda kuri izi ngingo. Gahunda ya guma mu rugo mu Mujyi wa Kigali no mu tundi turere umunani yongeweho indi minsi itanu, izahera ku wa kabiri cy'icyumweru tugiye gutangira. Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije amaze kuvuga ko iyi minsi itanu yongewe kuri gahunda ya guma mu rugo ngo bizeye ko izatuma imibare y'ubwandu igabanuka mu Mujyi wa Kigali no mu tundi turere umunani turi muri iyi gahunda ya guma mu rugo. Muri Nyaruguru, abaturage bivuriza ku kigo nderabuzima cya Coko giherereye mu murenge wa Cyahinda bahangayikishijwe n'uko iki kigo nderabuzima cyamaze gushyirwa mu manegeka n'imirimo yo gushyira kaburimbo mu muhanda mushya wa Huye Kibeho Kanyaru. Turaza kandi kwerekeza no mu mahanga muri aya makuru. Mu mahanga turababwira ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo hakigaragazwa imbogamizi zitandukanye, ariko kandi inzego z'ubutegetsi muri iki gihugu zo zemeza ko biteguye neza kwakira imikino ya Francophonie ihuza ibihugu byo mu muryango w'ibikoresha igifaransa. Imikino y'uyu muryango ku nshuro ya cyenda izaba mu 2022. Naho nyuma yaho igihugu cya Malawi kivangiye igihano cy'urupfu mu mategeko ya cyahana, ni nyuma ya Malawi na Chad, ni nyuma y'ibindi bihugu birimo Chad ndetse na Sierra Leone. Ibyo ngibyo biratuma imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bw'abantu ikomeje gushima intambwe iterwa muri Afurika kuri iyi ngingo. Turaza no kugaruka kuri raporo ya Kiliziya Gatolika ku nshuro ya mbere yemera kugaragaza noneho umutungo wayo utimukanwa, ahanini ujyana n'inyubako nini n'imiturirwa yiganjemo inzu zakorerwa mu bucuruzi. Atubafite na gahunda yatumye igihugu cyacu uyu munsi turerekeza he? Turajya hitwa Gasarenda mu majyepfo y'u Rwanda. Izina Gasarenda ryavuye hehe? Ntucikwe n'aya makuru. Amakuru ajyanye n'imikino ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'umukino wo gusiganwa ku igare mu Rwanda Ferwasi bwatangaje ko amasiganwa ndetse n'imyitozo ihabwa abakinnyi b'Abanyarwanda bitari ku rwego rwo guhatana ku rwego rw'isi, ariko kandi ngo hari ingamba babifatiye ku buryo ubutaha bizagenda neza. Naho mikino olympique ikomeje kubera mu Buyapani, ikipe y'Ubufaransa imaze gutsinda hi Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mukino wa basketball ku manota 83 kuri 76. Mwabyumvise rero, njyewe nitwa Nyirarukundo Xavera. Ndi Alphonse Muhire Munana. Mukanya turaje tuyarambure. Icyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego. Ni ngombwa ko buri wese akaza ingamba zo kukirinda. COVID-19 yandura binyuze no mu mwuka mu gihe abantu bari ahantu hafunganye barenze umwe. Irinde kujya ahantu cyangwa gukorera ahantu hafunganye kandi hahuriye abandi. Zirikana kandi gufungura amadirishya n'inzugi mu gihe uri mu rugo ndetse n'aho ukorera. Tanga ibitekerezo muri aya makuru. Ku butumwa bugufi SMS, andika Rwanda, usiga umwanya, wandika ubutumwa, ubwohereze kuri 5574. Muri sangana none mwese, twari tubikomojeho mu kanya gato ya mu ngingo ko gahunda ya guma mu rugo mu Mujyi wa Kigali n'utundi turere umunani yongereweho indi minsi itanu. Ni iminsi itanu kandi izahera ku wa kabiri iki cyumweru tugiye kwinjiramo, bikubiye mu itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe ku ngamba zo kurwanya COVID-19. Alphonse Muhire Munana, tubwire ibikubiye byose muri iryo tangazo. Guverinoma y'u Rwanda irashimira abaturarwanda ubufatanye bakomeje kugaragaza mu kubahiriza ingamba zo gukumira no kurwanya icyorezo cya COVID-19. Mu rwego rwo kurushaho gushimangira intambwe nziza imaze guterwa mu kugabanya umubare w'abandura COVID-19 ndetse n'abahitanwa nayo, guverinoma yongereye iminsi itanu ku gihe cyo gushyira mu bikorwa ingamba zisanzweho, ni ukuvuga guhera ku itariki 27 kugera ku ya 31 Nyakanga 2021. Ingamba zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu Mujyi wa Kigali no mu turere twa Burera, Gicumbi, Kamonyi, Musanze, Nyagatare, Rubavu, Rwamagana na Rutsiro. Abanyarwanda bose barasabwa kugabanya ku buryo bushoboka impamvu zituma bahura bagakora ingendo mu gihe bikenewe gusa. Kuva mu ngo no gusurana birabujijwe, kereka ku mpamvu z'ingenzi n'izerekeye ubuzima, guhaha ibiribwa, kujya kuri banki n'abakozi bagiye gutanga izo serivisi. Ibikorwa bya siporo ikorewe hanze n'imyidagaduro birabujijwe. Ingendo mu modoka zitwara abantu mu buryo rusange zirabujijwe. Icyakora imodoka zitwara abakozi bajya mu bikorwa byemerewe gukomeza zizakomeza gukora. Moto n'amagare ntibyemerewe gutwara abagenzi, ariko bishobora kwifashishwa mu gutwara imizigo. Ibiro by'inzego za leta n'iby'abikorera public and private offices birafunze. Abakozi bose bazakorera mu rugo, kereka abatanga serivisi z'ingenzi zisaba kujya aho basanzwe bakorera. Ibikorwa by'ubucuruzi businesses birafunze, kereka abacuruzi biribwa amasoko.
imiti za farumasi, ibikomoka kuri peteroli n'ibindi bikoresho by'ibanze byemejwe, ariko bagakoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose. Ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 11 za nimugoroba. Amashuri yose harimo na za kaminuza arafunze. Amabwiriza areba abanyeshuri bazakora ibizamini bya leta muri Nyakanga na Kanama 2021 azatangwa na Minisiteri y'Uburezi. Abagenzi bose binjira mu gihugu bakoresheje ikibuga mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 PCR test amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka, kandi bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima yo kwirinda COVID-19. Ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Muri ibyo bikorwa harimo amahoteli, abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo tour operators na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo. Ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bizakomeza hubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19. Piscine, swimming pool na za spas zizakomeza gufunga. Icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe gukora izo siporo muri hoteli bacumbitsemo, ariko berekanye ko bipimishije COVID-19. Imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 15. Ingamba zizubahirizwa hasigaye hose mu gihugu. Ingendo zirabujijwe guhera saa 12 za nimugoroba kugera saa 10 za mu gitondo. Ibikorwa byose byemerewe gufunga bizajya bifunga saa 11 za nimugoroba. Ingendo hagati y'uturere zirabujijwe kereka ku mpamvu za serivisi z'ubuzima n'izindi serivisi z'ingenzi. Icyakora imodoka zitwara ibicuruzwa zemerewe kugenda mu turere twose, ariko ntizitwara abantu barenze 2. Inama zikorwa imbona nkubone physical meetings zemerewe gukomeza. Umubare w'abitabira inama ntugomba kurenga 30% by'ubushobozi bwo kwakira abantu bwaho bateranira. Abitabiriye inama bagomba kugaragaza ko bipimishije COVID-19. Amateraniro rusange harimo ubusabane n'ibirori bitandukanye byaba bibera mu ngo n'ahandi hose birabujijwe. Imihango y'ubukwe yose harimo gusaba no gukwa, ishyengerwa rikorewe imbere y'ubuyobozi bwa leta n'irikorewe mu nsengero birasubitswe. Ibikorwa by'inzego za leta bizakomeza, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi b'ingenzi batarenze 15% by'abakozi bose, abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Ibikorwa by'inzego z'abikorera bizakomeza, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi b'ingenzi batarenze 50% by'abakozi bose, abandi bagakorera mu rugo. Amasoko n'amaduka markets and malls azakomeza gukora, ariko hajye hasimburana umubare utarenze 50% w'abacuruzi bemerewe kuyakoreramo. Restaurant na cafe zizakomeza gukora, ariko ntizirenze 30% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu. Zemerewe kwakira abakiriya kugeza saa 11 za nimugoroba. Insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zujuje ibisabwa mu kwirinda COVID-19 zizakomeza kwakira abantu ku kigero kitarenze 30% by'ubushobozi bwazo. Utubari twose tuzakomeza gufunga. Umubare w'abitabirikiriyo ntugomba kurenga abantu 10 cyarimwe. Imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 15. Ibikorwa by'imikino y'amahirwe birabujijwe. Abaturage bose barongera kwibutswa ko ari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19, harimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi, kwambara agapfukamunwa neza no gukaraba intoki. Abatazabyubahiriza bazafatirwa ibihano. Dukomeje n'ubundi kubijyanye n'ibi byemezo byose bijyana na COVID-19. Kuri iki cyumweru ni ku munsi wa 9, umunsi umujyi wa Kigali n'utundi turere 8 bishyizwe muri gahunda ya guma mu rugo, yongereweho indi minsi 5 izahera kuwa 2 w'icyumweru gitaha. Hari abaturage rero n'abayobozi bo muri utu turere bemeza ko kongera iyi minsi byari bikwiye kubera ko babonaga n'ubundi ubwandu bwa COVID-19 bukiri hejuru. Gracien Hakorimana yifashishije imibare yagiye itangazwa mu bihe bitandukanye na Minisiteri y'Ubuzima, yasubije amaso inyuma hatwereka ishusho nyayo y'uko iki cyorezo gihagaze kugeza ubu ngubu. Kuva mu cyumweru cya nyuma cya Kamena kugeza mu cya kabiri cya Nyakanga uyu mwaka, imibare y'abantu bashya bandura COVID-19 yari hagati ya 700 kugeza hejuru ya 900 buri munsi. Urugero, kuva ku itariki 26 Kamena abanduye bari 964, abakirwaye ari 6629, abarembye ari 12, hamaze gupfa 397 mu gihugu hose, mu gihe ibipimo byari maze gufatwa byari 1,573,227. Umujyi wa Kigali ni wari ufite abanduye bashya benshi 326. Ku itariki 13 Nyakanga abanduye bose hamwe bari 49,808. Umujyi wa Kigali uhariyemo 306. Abakirwaye bari 12,643, harembye 73, ariko uwo munsi hanapfuye 16. Bukeye bwaho ku itariki 14 handuye abantu bashya 934, ijanisha ku bandura riri kuri 17.5%. Uwo munsi inama y'abaminisitiri yarateranye ifata ingamba zirimo gushyira umujyi wa Kigali n'utundi turere 8 muri gahunda y'iminsi 10 ya guma mu rugo.
Abayobozi batumwe muri utu turere bagaragaza ko iyi gahunda yatumye abaturage bakanguka bamenyekana bwa COVID-19 bakagaragaza n'aho bagiye gushyira ingufu muri iyi minsi itanu. By'ukuri ayiguma mu rugo ahubwo yatuzanira umusaruro kuko abo twabonye bari mu ngo ntabwo barimo gusohoka mu rugo, barimo kwitabwaho, barimo kwiyitaho kuko ikindi cyo kubakora bari ukubagira inama mu buryo bwo gukomeza kubahiriza amabwiriza badasurana, batava mu ngo, biyitaho aho bishobotse mu rugo umuntu ahari akaba yakora n'imyitozo ngororamubiri atagiye hanze ariko akanongeraho gukomeza kurinda abo mu muryango we. Hari abantu benshi bapimwe ku buryo aho tuzashyira ingufu rero ni ukwita by'umwihariko kuri abo barwayi. Ingo zifite abarwayi tukazifasha koko kuguma mu rugo, ba barwayi bagume aho bari kugira ngo dushobore kubitaho by'umwihariko. Ahandi twashyira ingufu ni ukomeza ubukangurambaga mu by'ukuri, ubukangurambaga buhereye mu isibo, buri rugo rurimo umurwayi cya mbere rukamenyekana kandi rugafasha kurinda. Iminsi itanu izadufasha kuko icya mbere kibona abaturage noneho barakangutse bamaze kwemera ko COVID ihari kuko babona imibare izamuka bakabona umuntu arapfuye kuko byo tumaze kugira abantu umunani bapfuye nabyo ubona abaturage barakanguka bakabona koko ikibazo gihari. Abakira ku munsi bo barimo baragenda biyongera ariko n'impfu zaragabanutse kubera yuko dutangira guma mu rugo twari dufite nibura mu cyumweru abantu umunani bapfa ariko kuri uyu munsi mu cyumweru turimo turabona biri hagati y'umwe na batatu. Batugiye gushyira imbaraga naho ngaho cyane hagaragaye n'ubwandu buri hejuru tukahashyira ijisho noneho tugakomeza gukurikirana za command post ku rwego rw'umudugudu kugira ngo bafashe kubahiriza amabwiriza. Mu kubafasha hari amabwiriza bagenga birumvikana ariko hari n'icyo abaturage baturanye n'uwo muryango basabwa. Hari aho twagiye tubona abakenera amazi kubera ko bose bari muri home based care cyangwa se nta muntu mukuru urimo wajya kubazanira amazi. Hari aho tugenda tubona ubu turi mu gihe cy'isarura abandi baturage bagize uwo mudugudu bakaba bafasha kugira ngo imyaka y'umuturage idahera mu murima. Guma mu rugo yatangiye n'ibikorwa byo gupima COVID-19 mu buryo bwagutse bikomeza no mu mpera z'iki cyumweru. I Kigali hapimwa abaturage mu tugari byakozwe no mu turere umunani. Ku munsi wa mbere w'iki gikorwa habonetse abanduye 1,397 higanjemo abo muri Kigali 391 mu bipimo 50,885 byafashwe mu gihugu hose. Abari bakirwaye bari 15,725 ariko noneho n'abakingiwe biyongereye bageze ku 46,000 n'abantu 4 ubu hiyongereyeho hafi 15,000. Gupima muri Kigali byarakomeje ku itariki ya 18 Nyakanga haboneka abandi 2,273 Kigali hariyemo 2,225 mu bipimo 73,608 dore ko yakorerwagamo ibyo bikorwa byo gupima mu buryo bwagutse. Itariki 19 Nyakanga Kigali yagize abandi yabashya 140 izi nyuma ya Musanze yari ifite 152 abandi yabashya uwo munsi bari 913 mu bipimo 8,364 byo mu gihugu hose. Hapfuye 17 mu gihe harembye 89 abakirwara 16,523 mu bandi bose hamwe 58,235 abari bamaze gupimwa bose bari 1,185,926. Uretse muri iki cyumweru hagati habonetse abandi bashya 39 indi minsi kuva ku itariki 19 abandi bashya bari muri za 900 ariko noneho umujyi wa Kigali ufitemo abari munsi ya 200. Abaturage bagaragaza ko kongera igihe cyaguma mu rugo byari ngombwa kugira ngo imibare y'abandi n'abapfa ikomeze kumanuka. Ubona abantu ari bakeya bashoboka nabwo bafite aho bagiye humvikana ukabona akavuyo karacitse mbese yatanze umusaruro ku buryo bugaragara. Hari ukuntu abantu bajyaga biyongera buri munsi no mu buryo butanazwi cyane ko batari bagapima abantu mu buryo bwa rusange ariko ushingiye ku mibare y'abandura cyangwa se y'abafite ubwandu ubona uko biri imibare iri kujya hasi pari raporo y'uko hakomeza hakaba hakavuyo. Abarwayi barimo baragenda bagabanuka baragabanuka bishatse kuvuga ngo baramutse mbese bakomeje kubahiriza ingamba zemewe nk'uko leta ibidushishikariza ko icyorezo twakirwanya twivuye inyuma ko bamwe bacaga inshuro ariko ntabwo ari cyane nk'uko twakwandura turi benshi tugapfa turi benshi kuruta ko bakongeraho n'iminsi 10 nubwo twaba barahago naba barako simpfe mbona iguma mu rugo mu gutanga umusaruro kubera yuko habarwayi abafite ubwandu bwa COVID ntabwo barimo kugenda sangara bari mu rugo
kitabaye kukwirakwiza no mu bandi baturage. Muri rusange kugeza kuri wa gatandatu iminsi munani ishize yaguma mu rugo isize mu Rwanda hamaze gufatwa ibipimo bisaga miliyoni ebyiri. Isize kandi COVID-19 ihitanye abantu 97 yambuye ubuzima kuva yagera mu Rwanda, naho mu kwezi kose ufatiye ku itariki 26 Kamena hamaze gupfa abantu 330 habarewemo n'abo kuri wa gatandatu. Gracias kuri Imana urakoze cyane. Hagato kandi Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije amaze kubwira RBA ko iminsi itanu yongeye kuri gahunda ya guma mu rugo bizeye ko hiza gutuma imibare y'ubwandu igabanuka mu mujyi wa Kigali no mu tundi turere umunani turi muri gahunda ya guma mu rugo. Minisitiri w'Ubuzima kandi yaboneyeho gusaba abantu bose kwitwararika ku ngamba zashyizweho zo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 kubera ko ngo bitabaye ibyo abarenga kuri izo ngamba zashyizweho zirimo n'iyi gahunda ya guma mu rugo ngo aribo bashobora tuma ingamba zikomeza gukomezwa. Twe turumva ko muri iminsi itanu iri imbere imibare yongera kumanuka. Bose nta washidikanya ko muri iminsi itanu iri imbere abantu bubahirije amabwiriza birumvikana. Bubahirije amabwiriza kuko hari aho batayubahiriza. Ugasanga guma mu rugo yahindutse ubusabane mu isibo. Abantu bagasabana mu isibo, ugasanga urabasanga bari gukira amakarita umunsi wose, baricaye, batambaye agapfukamunwa ari benshi. Urumva ubwo rero ntago bari kubahiriza amabwiriza. Guma mu rugo ni guma mu rugo. Ntago ari kujya mu isibo utembera utambaye agapfukamunwa utubahiriza amabwiriza. Abatazabyubahiriza niho bazatugumisha mu bibazo. Ariko aho babyubahirije rwose niba ubona nk'aka kagari gahinduka icyatsi nikikubwira ko ibintu bishoboka. Minisitiri w'Ubuzima yavuze kandi ko mu bipimo byafashwe mu mujyi wa Kigali byagaragaje ko mu bantu batanu mu bantu icumi basuzumwe bari bafite ubwandu, ibyo ngo bigashimangira ko cyangwa se bikanasobanura ko ibipimo byafashwe byerekanye ko kuko COVID-19 yari ihari mu mujyi wa Kigali kandi ku buryo bugaragara. Naho Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean Marie Vianney Gatabazi yashimiye abaturage uburyo bitabiriye igikorwa cyo kwipimisha. Ni no kubona nk'umwanya wo gushimira abaturage bacu, imiryango yari yatombowe kugira ngo izaze kwitabira gahunda yo kwipimisha yaritabiriye cyane, haba mu mujyi wa Kigali byarangiye mbere ndetse n'umuturage turi mu nane naho baritabiriye cyane. Ahubwo kumenya ko bitabiriye mu buryo budasanzwe, hari n'abazaga batahamagawe kikwereka ko abantu bafite ubushake. Ikindi cyabigaragazaga ni abamagaga kwipimisha bamara kubona ibisubizo byabo, bari bahangayitse nk'abasanzwe bafite nk'abantu barwaye mu rugo iwabo, nk'abasanzwe barahuye n'abantu barwaye bari bafite ubwoba ko batazi uko bahagaze. Ni kikwereka ko haramutse hari n'ubushobozi igiciro kikaba gitoya cyane, abaturage bashobora kujya bipimisha no mu buryo busanzwe, ariko ubona babishaka ku buryo abantu benshi barazaga ahubwo bagasubizwayo. Minisitiri Jean Marie Vianney Gatabazi kandi yongeye gushimangira kuko abantu bagomba kubahiriza ingamba zose zashyizwe zo kwirinda iki cyorezo kugira ngo harebwe ko cyagabanuka. Yanavuze kandi ko gahunda yo gutanga ibiryo ku miryango iri muri gahunda ya guma mu rugo yaryaga uko yakoze imirimo ya nyakabyizi izakomeza kugira ngo atazagira uwicwa n'inzara muri iki gihe cya gahunda ya guma mu rugo iri mu mujyi wa Kigali no mu tundi turere umunani tw'igihugu munana. Reka nubundi tukiri mu makuru ajyanye na COVID-19 tubabwire ko polisi y'u Rwanda igaragaza ko ikomeje nubundi gufata abantu barenga ku mabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo cya COVID-19, harimo abakora ingendo zitemewe, abahabwa impushya bakazikoresha icyo batazisabiye, ndetse n'abajya mu makoranire atemewe bamwe mu masengesho. Gusa polisi ikabiburira abagabo bose ivuga ko nayo itazahwema kubafata kugira ngo babihanirwe. Reka tubibaze Didas n'ibizi. Mu gihe umujyi wa Kigali n'uturere umunani abahatuye bashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo, inzego z'umutekano zikomeje gufata abantu barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Nko mu karere ka Nyagatare ho kuwa gatandatu hafatiwe abagera kuri 19 bari bamaze umwaka n'igice basengera mu ihema bahubatse. Muri bo 15 ni abo mu karere ka Ngoma, babiri bo mu karere ka Bugesera, umwe wo muri Gasabo n'undi wo mu karere ka Muhanga. Aba bavuga ko badakozwe ibyo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ko kibafashe urugendo ukava ingoma ukaza Nyagatare? Ni Imana yampamagaye. Guhamagarira iki? Gukora uyu murimo mubona ndiho. Agapfukamunwa ushobora kwambara. Baragikemuye. Kandi indi kize. Kandi ari imperuka. Kakurinda icyorezo. Ngisome si icyorezo. Isaha 24. Nongere mbigusomere noneho nusanga harimo kukirinda. Uvuge ko ndi umuhanuzi w'ibinyoma. Ntabwo ushobora kukirinda rero. Kugira ngo kitakugeraho ngewe narakirinze Imana impa ubuhungiro
nimwe muhamvanye. Gufatwa kwa baturage byaturutse ku makuru yatanzwe n'umuturage witwa David Bayingana ufite ubutaka bashinze mihema basengeragamo. Akarere ka Nyagatare kavuze ko abafashwe bazigishwa hanyuma bagasubizwa mu miryango yabo. Uretse aba kandi hari n'abafatwa bakoresha impushya zibemerera gukora ingendo ariko bakazikoresha mu byo batazisabiye. Muri bo harimo n'uwafashwe atwaye umukozi wewe mu rugo wanduye COVID amuvanye Kigali amusubije iwabo mu ntara y'Amajyepfo. Twaje guhamagara kuri umudugudu turabimubwira, ahamagara n'umunyabuzima, umunyabuzima nawe ahamagara mu marabisi. Noneho bati rero uyu muntu utarashatse kugaragaza ko arwaye ashobora kwanduza abantu benshi. Ninde wabagira iyo nama yuko mu mujyani wabo? Ubwo harimo uwo muri arabisi n'uwo kwa muganga, hari na mudugudu n'umunyabuzima mu mudugudu. Yewe aranambwira ati ubugenda nta kibazo, urasanga twabahamagaye kuko dufite uko dukorana. Bicuza bwo ndicuza kuko ndi hano ntago binshimishije, se nakagombye kuba ndi, ahubwo mbonye ko hari izindi nama zirenzeho nakagombye kuba naragishije. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko polisi itazahwema gufata abarenga ku mabwiriza ashyirwaho yo guhangana na COVID-19. Icya mbere ni uko polisi izakomeza kubafata, ntabwo ari uyu munsi gusa, nabo mwabonye mu muhanda ntabwo ari uyu munsi gusa, n'ejo bundi mu gihe bizabiri. Gahunda ari uko abantu bagomba kumvira amabwiriza yasohotse kandi ari cyo banasabwa. Turasaba ahubwo abaturarwanda yuko bagomba kumva ko batagomba kumvira ari uko polisi bafashe. Naho kuri uyu mugabo wafashwe atwaye umukozi we urwaye COVID-19, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko agiye gukorwa iperereza hakamenyekana impamvu yamuteye kwitwarira uyu murwayi wa COVID-19, kandi hari uburyo bwihariye bwashyizweho n'inzego z'ubuzima. Ubu se buri muntu wese ufite umurwayi aramwitwarira cyangwa se aravuga ngo ndamwimuye uko abishaka? Ntekereza ko ibyo turi bucukumbure nyine, ariko ugiye gukurikiraho nk'uko nyine hagiye gukorwa iperereza. Abavuga bose bamuhaye uburenganzira cyangwa yavuganye nabo bakagaragaza uburyo babivuze, bakagaragaza n'ubushobozi babifitiye kubivuga no kumuha uburenganzira. Mu rugamba rwo guhangana n'ubwiyongere bwa COVID-19, inzego z'ubuzima zisaba abaturage kubahiriza amabwiriza arimo kwirinda ingendo zitari ngombwa, kwirinda amakoraniro, guhana intera, gukaraba intoki kenshi ndetse no kwambara neza agapfukamunwa. Didas niyibizi, Radio Rwanda. Urakoze cyane Didas, hari ibitekerezo byatugezeho. Nzayikorera Mirere ati gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 harimo no kuguma mu rugo, nibwo buryo bwatuma aduhashya iki cyorezo, bityo n'ingamba zikoroshywa, imirimo n'imibereho bikongera kugenda neza. Kamana Sanchez w'igatsibo Rwimbogo ati dukaze ingamba zo gukumira COVID-19 kubera ko ntawe ijenjekera kandi ntabwo itoranya uwo yica n'uwo ireka, ahubwo mureke twirinde uko bikwiye. Ndayishimiye Alex ati birakwiye ko buri munyarwanda wese yakumva ko kwirinda COVID-19 bimureba. Uwitwa Leonce ati kubahungiweho iminsi itanu kuri gahunda ya guma mu rugo mu turere twayishyizwemo, abaturage ntibabyinubire, ahubwo duharanire kubigira ibyacu, dukurikize amabwiriza duhabwa. Abarwayi ba COVID-19 birinde kuva mu ngo nk'uko babisabwa. Ati kandi turabashimira ku makuru mutugeza. Urakoze gushima Leonce, reka twitse mu kanya turaje. Dukomeze n'andi makuru Radio Rwanda yabateguriye. Twinjirane muri ya gahunda yatumye igihugu cyacu. Uyu munsi twerekeje mu Gasare nda mu Majyepfo y'u Rwanda. Reka Karisa Evariste hatujye imbere, tujyeyo hatubwire inkomoko yaho afatanyije n'abahatuye kwa bimubwira. Dore ibintu byo mu Gasare nda ngiye, hari aho ubona hubatse byari bihuru gusa by'ibi biti. Gasare nda ni santere y'ubucuruzi iherereye mu karere ka Nyamagabe, iri nko mu birometero 15 uvuye mu mujyi wa Nyamagabe werekeza mu karere ka Rusizi. Ubanza kunyura ahazwi nk'inzega ugakomeza ahitwa ku Kigeme, ikaba ariyo santere yindi ikomeye kurikizaho. Aha ku Kigeme ahazwi cyane nko mu Kiziba, twerekeza aha mu Gasarenda niho dusanze Nzamurambaho Danieli w'imyaka 69 uzwi cyane ku izina rya Tajyo. Mu kudusobanurira inkomoko y'izina Gasarenda, abanje kumanuka hepfo gato mu ishyamba agaruka azanye ibiti by'ishyamba. Iyi niyo biti misarenda ko akandi ko bakunda kwita ni icyo bita iminabo. Irero niyo iboha ibitebo inahanga hanyu ndyo mbango batebo. Imisarenda cyangwa iminaba niyo santere ya Gasare ndikomora hizina nkuko Nzamurambaho Arias Tajyo akomeza bisobanura. Rero mu Gasarenda amakuru nzi nuko ngo buriya mbere ko hubakwa hari mwe ni ibi biti gusa,
ibi bintu. Dukomeje urugendo rwerekeza kuri isantere nyirizina ya Gasarenda. Hari habaga ibihuru by'imisarenda cyane. Hakineza Anastase ni umusaza w'imyaka 82 aratuganiriza ari ku gasozi atuyeho. Aho uba witegeye Gasarenda uyireba hakurya gato munsi. Nawe arunga muryanza murambaho watubwiraga ko Gasarenda ifite inkomoko ku giti kimeza cyitwa umusarenda cyangwa umunaba. Noneho ababoshyi bibira bibitebo bakaza kuhaca intuza imisarenda nyine yo kubeho bitebo. Ugasanga hano bigetse niba. Uyu musaza icyunganiraho nzamurambaho nk'umuntu arusha imyaka 13 ni ukubira izina Gasarenda ari rya kera. Kuko ngo na basekuru ariko basanze hitwa nyine hano hahinduka mu Gasarenda nyine ubwo kera nyine ariko tubwire nimba waravutse rino zina uri hasanga cyangwa se ryaraje nyuma nasogokuruza ahangaha hari mu Gasarenda ntabwo ari izina ryaje nyuma rwose ibyo bitewe kibohwa wowe urabizi niyo Misarenda igihari yende itangiye kugabanuka uzate ko nasibye kubibo ariko ibyo bitebe byo Rwanda bizi rwose baboha ibitebo baboha imiti baboha n'intaro n'inkoko n'ibiki byose ibyo babikora ndabizi rwose ndetse ngo Gasarenda nka santere y'ubucuruzi tuzi ubu yagiye yubaka buhoro buhoro umusaza akineza bireba isantere yaje ndeba nkanuye nkanuye nya n'aya mazu atangira kuhubakwa yose bayubatse ndaha ndi umugabo nkanuye rwose yewe n'uyu muhanda mbere hari mwa gahanda gatoya cyane kakera kakozwe kubwa babirigi ariko nyuma nyine muhanda bagenda bawagura ibi byose byabaye imbizi nibi byiri soko ryaje ahangaha ndireba aha hatarajya amazuni ntanura mba mu nzu y'ibati ndetse nzamurambaho ntaci neza bombi bahamya ko hari n'abacuruzi bakomeye babanje gukora uyu mwuga wo kuboha ibitebo no kubicuruza bikaza kubageza ku kuba abacuruzi bakomeye abantu benshi bakijwe n'ibitebo kuboha ibitebo byari business ikomeye cyane ibitebo gakiza umuntu cyane ariko usa kabo hagakiza neza ibitebo niho mu rumaga babita abatebo nababanje haba barimo umugabo witwaga Mureramanzi witabye Imana nibyo bitebo nawe yarabiguraga yaranabiboshye nabandi baziyeho nabagashuji bariya nyuma kandi ngo bitewe n'uburyo abahaga ibitebo bagiye basirimuka cyangwa batera imbere ndetse n'uburyo agace batuyemo kagiye gatera imbere izina batebo bitwaga ryasimbuwe n'abatrebo babanze kubita batebo babita abatrebo kuzina baragahindura ngo sabatebo n'abatribu kubita batwa nuko nyine abantu benshi bari muri business y'ibitebo hano hose babikwiza epio za rukondo za mbazi za gutare hose bagenda bagurana n'amasaka n'iki kubita batebo ino babitaga abantu babakiga batazi ibintu by'amajyambere bataracamuka ngo babe ubuse n'ubu niko bakimeze cyane ko abantu ubu ntabona bavuga ngo numukiga cyangwa ngo ni umutebashwi muturajijutse Gasana Emir w'imyaka 46 ukiri muto ugeranije n'aba bombi twabanje kuganira nawe uko yumvise inkomoko y'iri zina Gasarenda ntibitandukanye bavuga ko Gasarenda ikomoka ku kimera cy'ishyamba cyajyaga kibaha ngaha cyane bita imisarenda cyangwa iminaba ariko imisarenda ni ryo zina rizwi cyane imisarenda rero ikaba yarifashishwaga mu bikorwa bijyanye no kuboha ibikoresho abantu ba kera bakoreshaga n'uyu munsi bagikoresha harimo ibitebo harimo imiti babahunikagamo imyaka ni ikimera bifashishaga cyane mbega muri makeya yego Gasarenda iherereye mu gace kitwa Gubufundu yaje kuba prefecture ya Gikongoro ubu kakaba ari akarere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo ahari ibiti by'imisarenda cyangwa iminaba ubu ni santere y'ubucuruzi ikomeye hari iriya banke populaire habanje kuba mwa gasoko karahaba buke karahava karaza kaza hangaha hano muri gare hangaha isoko rirahaba rirandaremera ryavuye ha muri gare ryongera risubira hariya hakurya barijyanye ariko amazu nyine akiri amazu yo gushakashaka hanyuma rero
kugeza igihe amajyambere azinyine amazo harasagara rasagwamba nakasina kubwira. Uboshye bw'ibitebo n'ibindi bikoresho bya gakondo byavagamo busa n'ubwagiye bukendera. Ahanini ngo byatewe n'uko ibiti by'imisarenda byagiye bicika bikaba bisigaye muri pariki y'igihugu ya Nyungwe ikomye. Ikindi kandi ngo byanatewe n'uko batuye muri aka gace bitabiriye gukora indi mirimo irimo ubuhinzi bw'umwuga nk'ubw'ibigori, ibirayi, ingano ndetse n'icyayi, abandi bagakora ubucuruzi. Kalisa Evariste, Mugasarenda, mu karere ka Nyamagabe. Reka noneho muri aya makuru tunarebe ibyiriwe bigarukwaho mu bijyanye n'imikino n'imyidagaduro na siporo. Wiriho Axel mwiroreza cyane murano yatubwire koze cyane. Reka makuru yacu y'imikino tuyari hano mu Rwanda, ibiro bivugwa n'abindi ni abakinnyi bakomeje guhinduranya amakipe cyangwa se n'abatoza bava mu makipe amwe bajya mu yandi, kuko turi mu bihe bya transfer cyangwa se mu bihe by'igura n'igurishwa ry'abakinnyi hano mu Rwanda. Rero ikiriho kivugwa ikipe ya Musanze Football Club hano hanze biro biravuga yuko umutoza mushya w'ikipe agomba kuzaba Bisengimana Justin, uyu ngwe bakunze kwita Di Matteo, uyu ngwe yahoze atoza ikipe ya Rutsiro Football Club, hanyuma akazungirizwa n'uwitwa Tugirimana Gilbert, hanyuma umutoza w'abazamu n'uwitwa Hakizimana Charles, hanyuma fitness coach no kuvuga ngo uyu nguyu ni ushinzwe kongerera imbaraga cyangwa ingufu abakinnyi, akaba ari uwitwa Imorora Jafet, uyu ngwe yahoze ari umukinnyi wa ikipe ya Musanze Football Club, bakundaga kumwita Drogba, ariko abantu barabyibuka neza cyane ko uyu musore yaje kuba asoza ndetse anashimirwa bikomeye na ikipe ya Musanze Football Club, akaba rero ugomba kuzaba umutoza ushinzwe bya fitness cyangwa se kongera imbaraga abakinnyi, hanyuma team doctor no kuvuga ngo umuganga wa ikipe ni witwa Ntwari Eric, hanyuma uzaba ashinzwe ibyo bita physio cyangwa se kuvura no kugorora abakinnyi ni witwa Mugunga Dan, hanyuma team manager wa ikipe akazaba ari witwa Wihoreye Ibrahim, hanyuma kit manager cyangwa se ushinzwe ibikoresho akaba ari witwa Habiyaremye Jean, akaba rero ariyo staff technique nshya y'ikipe ya Musanze Football Club. Birumvikana rero ko Bisengimana Justin agomba kuza akorera mu ngata uwitwa Seninga Inosa. Hanyuma tukirano mu Rwanda yitwa Haruna Niyonzima yaramaze igihe kirekire cyane kuva mu mwaka wa 2011 harimo ikipe ya Young Africans yo mu gihugu cya Tanzania, bikaba rero bivugwa yuko agomba gusinyira ikipe ya Ice Kigali kugira ngo azayifashe mu marushanwa ya CAF Confederations Cup, n'ubundi yigeze kuyicamo kirimo amezi atandatu. Abayobozi ba ikipe ya Kigali baravuga ko agomba kuzabafasha muri mikino ya CAF Confederations Cup. Yitwa Haba Mahoro Vensa, akaba ari umusore wa ikipe ya Kiyovu, ariko yasohotse ku rutonde rw'abakinnyi ikipe ya Kiyovu yamaze gusezerera. Bikaba biri kuvuga rero ko Haba Mahoro Vensa agomba kwerekeza muri ikipe ya Mukura Victory Sport Losir, ni ikipe yari ya mu karere ka Huye. Bikaba rero ari umusore ukina hagati mu kibuga, ibiganiro bikaba bigeze kure, uyu musore yerekeza muri ikipe ya Mukura. Nako kandi Muhinda Brian, uyu musore wakinaga ikipe ya Sunrise Football Club, we yamaze gusinyira ikipe ya Bugesera Football Club mu karere ka Bugesera n'ubundi mu ntara y'Uburasirazuba. Nihuse cyane ngenda ngana no ku musozo birumvikana, tugiye hanze y'u Rwanda. Yitwa Robert Lewandowski, akaba ari umusore w'umunyapolonye ariko ni rutahizamu ikipe ya Bayern Munich. Ku myaka ye 32 mu mwaka ushize w'imikino yatsinze ibitego 48 mu mikino 40, akaba ari watoye nk'umukinnyi w'umwaka mu gihugu cy'Ubudage. Akaba rero yamaze no guca agahigo kare gafitwe n'uwitwa Gerd Müller ko gutsinda ibitego 41 muri sezon imwe y'imikino. Ibi ngibi Gerd Müller yabikoze muri sezon 1971-1972. Akaba rero ari uko bimeze. Robert Lewandowski n'umunya Polonye, akaba rero yamaze guhabwa iki gihembo nguko uko bimeze mu makuru cyangwa se mu isi y'imikino munana. Reka tunarebe mu buryo bw'incamake amwe mu makuru agarukwaho hirya no hino ku isi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nubwo hakigaragazwa imbogamizi zitandukanye ariko inzego z'ubutegetsi ziremeza ko biteguye neza kwakira imikino ya Francophonie ihuza ibihugu byo mu muryango w'ibikoresho rurimi rw'Igifaransa. Imikino yawo ku nshuro ya 9 izaba mu mwaka w'2022, naho raporo ya Kiliziya Gatolika ku nshuro ya mbere yagaragaje umutungo wayo utimukanwa hanini ujyana n'inyubako nini n'imiturirwa yiganjemo inzu zakorerwamo n'ubucuruzi, hagarutswe kuzigera ku bihumbi
bitanu hirya no hino mwisi. Hanyuma kandi igihugu cya Tanzania cyakiriye 12 miliyoni inkingo za COVID-19 zo bwoko bwa Johnson and Johnson, ni inkingo za Tanzania yahawe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi iki gihugu ngo kizahera kubafite ibyago byinshi byo kwandura no kuzahazwa na COVID-19, harimo n'abakora mu nzego z'ubuzima mu guhabwa uru rukingo. Mu Buhinde abarenga 127 bamaze guhitanwa n'imyuzure n'inkangu z'imisozi biterwa n'imvura idasanzwe birimo kugwa muri icyo gihugu. N'imvura yatangiye kugwayo kuwa kane w'iki cyumweru turimo gusoza. Nuko tuyanzuye tubashimire cyane. Gusa gahunda ya guma mu rugo mu mujyi wa Kigali no mu turere umunani yongeweho indi minsi 5 izahera kuwa kabiri w'iki cyumweru gitaha. Mwakoze cyane kubana natwe. Gahunda muramukeneza mwese. Imana ibarinde.